Muraho neza. Ni Mbijojo ugarutse hano kuri Mbijojo Tech. Hano ni hamwe tubagezaho amaserivisi atandukanye atangirwa kuri murandasi ndetse na byinshi mubona mu ikoranabuhanga, haba ibikoresho bigezweho by'ikoranabuhanga byagufasha kuba wakora imirimo itandukanye ya tekinoloji ndetse n'uburyo wakisabira amaserivisi amwe n'amwe, yaba ari ayo kujya hanze, kwiga hanze cyangwa kwiga mu gihugu ndetse no gusaba akazi haba hanze y'igihugu cyangwa imbere mu gihugu. Uyu munsi rero nk'uko mubibona mbazaniye inkuru nziza cyangwa inkuru isobanura ku bintu bijyanye na visa cyangwa uburyo visa ziboneka, haba ari izo kujya i Burayi cyangwa mu bihugu muba muturanye. Hano rero hari ikibazo gikomeye cyane kijyanye no kwapuruva cyangwa kuba umuntu yabona visa ibaye denied. Approval ni ukwemera ko visa yawe yemewe, noneho denied ni ukuba visa yawe yanzwe. Ese ubundi visa ni iki? Mbere na mbere yuko tumanza kumenya kuba visa yaba approved cyangwa ikaba denied, visa ni iki? Waba uzi wowe visa icyo ari cyo? Ubundi visa ni urupapuro cyangwa ni uruhushya rukwemerera kuva mu gihugu cyawe, icyo twita residence, cyangwa igihugu cyitwa ko ari nationalite, ubwenegihugu bwawe, noneho ukajya mu gihugu udafitemo ubwenegihugu. Urugero, nshobora kuva hano mu Rwanda nkajya kuba muri Amerika ku mpamvu runaka, cyangwa bajya kuba mu Burayi nko mu Bwongereza n'ahandi mu buryo runaka cyangwa ubundi. Rero icyo nicyo twita visa, ni urwo ruhushya wabonye. Abenshi rero ntibazi passport kuyitandukanya na visa. Passport ubundi ni agatabo, bivuze agatabo wumve nyine tumwe uba ufite twa banke, udutabo ufite wenda tujyanye n'uburyo bwo kwizigama mu bindi bigo by'imari. Noneho hari akandi gatabo nyine bita passport, ni agatabo kajyamo imikono cyangwa icyo twita visa ituma wajya ahantu runaka hatari mu gihugu ufitemo ubwene gihugu. Rero iyo visa iterwa mu rupapuro rumwe rwa passport, washaka indi visa bakongera bagatera mu rupapuro rwa passport paka passport yawe ibaye yashira, ariko ntabwo ipfa gushira vuba ku buryo ari ikintu cyoroshye. Murabizi passport yo ni uburyo bwo kuyibona no mu Rwanda. Kugira ngo ubone passport uca ku Irembo ukajya hahariwe abinjira n'abasohoka, ukajya ahantu handitse gusaba passport mu buryo bw'ikoranabuhanga, noneho ukishyura. Tugira passport z'abana bo munsi y'imyaka 18 ndetse na passport z'abantu bakuru hejuru y'imyaka 18 batinjije imyaka 26, na passport z'abantu barengeje imyaka 26. Abana bo munsi 18 batwara passport y'imyaka 2 yishyurwa 25. Passport z'abantu batarengeje imyaka 26 bapurayinga gusa kuri passport y'imyaka 5. Ku barengeje imyaka 26 bapurayinga hagati y'imyaka 5 cyangwa iy'imyaka 10. Y'imyaka 5 yishyurwa ibihumbi 75, naho imyaka 10 yishyurwa ibihumbi 100. Nyuma rero yo gusaba passport mutegereza kuzabona ubutumwa buva muri migration cyangwa mu kigo cy'abinjira n'abasohoka, bukubwira kwegera ibiro bya migration cyangwa ibyo binjira n'abasohoka ku karere uturiye mu gihe uba mu ntara, cyangwa ku biro bya migration i Kigali mu bantu baba mu mujyi wa Kigali. Icyo gihe utera igikumwe ndetse ukaba banagufata ifoto. Ntabwo ariko bose batera ibikumwe, hari n'abasinya. Muribuka akantu k'akamashini umuntu asinyamo yagiye gufata indangamuntu karya, ni nako ukoresha ugiye mu biro bishinzwe abinjira n'abasohoka mu gusaba passport yawe. Rero ubwo rero kubasobanurira uko visa icyo ari cyo. Nyuma rero yuko ubonye passport, iyo ubonye uruhushya runaka rukujyana ahantu, nirwo batera muri iyo passport. Bivuze ngo passport iboneka mbere yuko ubona visa. Iyo uri umunyamahanga rero uba mu gihugu cy'u Rwanda, nabwo wemerewe gusaba visa ya hano mu Rwanda, nabwo bayisabira ku Irembo, ugahitamo nyine visa ukeneye, warangiza ikaba approved, ukatwara passport yawe muri migration, muri ambassade yawe. Ambassade, urugero nimba uri umunyamerika ujya muri ambassade ya Amerika mu Rwanda, nimba uri umubirigi urajya muri ambassade y'ububirigi mu Rwanda. Mbese ujya muri ambassade yawe, kuko mbibutse ko iri mu gihugu cy'abandi ukoresha visa uba uyoborwa na ambassade. Ambassade mbese ni igihugu. Iyo ugeze muri ambassade, mu biro bya ambassade, uba ugeze mu gihugu cyawe. Urugero, nimba ndi muri Canada nkajya muri ambassade y'u Rwanda muri Canada, icyo gihe mba ndi mu Rwanda. Amaserivisi y'umunyarwanda, indangamuntu ntafatiye mu Rwanda, uburyo bwo kwishyura imitungo itimukanwa n'ibindi byose ubikorera hariya rwose muri ambassade. Ni country yawe, mbese ni agahugu kaba kari muri metero 50 kuri 50 cyangwa 30, ariko kitwa ambassade. Icyo gihe rero nibwo bapuruva icyo twita visa yawe, ukaba wakomeza kuba mu gihugu cy'abandi. Rero ntatinze cyane, nje kuri ya magambo nahereyeho twita approval, nicyo twita denied cyangwa rejected.
ese umuntu aba approved ryari kuri visa, umuntu aba rejected ryari. Rero ntabwo ndavuga kuri visa nyinshi ariko nzazigarukaho, niyo mpamvu utagomba gucikwa no gukanda subscribe kuri no YouTube channel yacu n'inzogera yimenyekanisha kugihe cyose dushyizeho video ujye uyibonera igihe. Ubundi mpere kuri visa y'umunyeshuri, umuntu ugiye kwiga mu mahanga. Murabizi ko uyu munsi tubafitiye serivisi yo kubona admission letter ndetse no kubona ibijyanye n'ibisupporting admission letter, harimo financial support ariyo loan, no kuba twagufasha kubona I20 urupapuro rugaragaza ko ishuri ryemeye financial yawe support ndetse ufite na admission yaryo ugomba kuza kwiga muri iryo shuri. Urwo rupapuro nirwo witwaza ugiye no muri interview hamwe n'izindi mpapuro tugiye kuvugaho hano turi. Bivuze ngo rero n'amahirwe menshi tugufitiye hano, urumva ko ubu ngubu uri ahantu wari ukwiye kuba uri aka kanya. Ku muntu wese ushaka kwiga abroad, kuko ngiye guhera kuri visa ya study, andi ma visa nka visit visa n'izindi visa nka diplomatique n'izindi visa nzazivugaho mu ma video azakurikira. Wowe ukeneye izo video ndetse n'izindi video zijyanye n'uburyo bwo kwiga hanze, kwiga mu Rwanda, gushaka akazi ndetse na gahunda z'ikoranabuhanga zitandukanye haba izibera ku isi yose na hano mu Rwanda, ntucikwe na video tugushyiriraho, kuko ni uburyo bumwe gusa kandi bworoshye, gukanda ku nzogera y'imenyekanisha ndetse no gukanda ku ijambo subscribe kugira igihe cyose dushyizeho video ugibonera igihe. None se Mbijojo, ndakwitabye. Ibyo bintu bya approve na rejected numva abantu bavuga ngo yagiye mu kizamini cya visa akaba rejected kandi yarashoye menshi sometime, ibyo bintu ni ibiki? Yego, niyo mpamvu ndi hano nje kubisubiza. Umuntu rero aba rejected, niho ndahera kugira ngo tuze kujya kuri approved inyuma. Aba rejected kubera ko hari ibintu atujuje. Ese ibyo bintu ni ibiki? Ese mbere y'uko ujya muri interview ya visa, kuko nabwiye ko tugiye gukora kuyo bita F1 visa, iyo twita study visa, ese yitwaza iki? Ubundi mbere na mbere iyo ugiye gutegura ibintu cyane cyane nk'ama interview, ugomba kwitegura icyo ugomba kwitwaza. Visa rero bayikorera interview, niyo mpamvu mbere na mbere yuko ukora visa, interview ya visa ugomba gusaba appointment. Appointment ni ugusaba umwanya wo kuzajya kwitabira interview ya visa. Iyo visa appointment rero ibera ku rubuga rwa US state, ariko unyuze muri ambassade yawe cyangwa igihugu cyawe. Icyo gihe bagahita bakwereka ahantu uzakorera interview. Abantu bajya bakunda gusaba ama visa ya Canada, murabizi usanga dushaka gusaba Dar es Salaam cyangwa Nairobi kuko ariho hafi dufite ambassade. Hano mu Rwanda dufite icyo twita High Commission cyangwa Consular, ntabwo aba ari ambassade, na ni su support. Ni ahantu ushobora kubaza serivisi zimwe na zimwe, ariko nk'ibya visa ntabwo babigufasha muri High Commission. Ariko ushaka nka visa ya Canada ujya Nairobi cyangwa Dar es Salaam. Rero nk'uko bimeze gutyo, ariyo mpamvu nababwiye ngo muzagumisha amaso kuri no YouTube channel yanyu, kuko nubwo nyifite hano ntabwo ari yanjye, ni yanyu, kuko video nkora kenshi ngendera ku byifuzo mwagiye mutanga muri comment. Niyo mpamvu rero utagomba kurenga iyi video udatanze igitekerezo muri comment, ukandika uko ubyumva n'ikibazo ufite ndetse n'ubwunganizi. Ni karibu rero nsobanure izo dokima witwaza ugiye muri visa ya F1 visa. Aha turi kuri US cyangwa kuri Amerika, na za Canada tuzazizaho, na Australia n'Ubwongereza n'ibindi bihugu abantu benshi bakunda gusabamo ama service, haba ari ukujyayo gucuruza, haba ari ukujya gusura y'umuntu, haba ari ubutumwa bw'akazi cyangwa ama training, cyangwa ugiye mu buryo bwa internship n'ubu buryo bwo kujya kwiga mu gihugu. Hano rero utegura dosiye zikurikira. Icyambere ugomba kuba ufite passport iri valide, mbese ifite igihe kirenze amezi 6. Nababwiye ko passport hari imyaka 2 ku bantu bari munsi y'imyaka 18, hari imyaka 5 n'10 ku bantu bafite imyaka 26 itarenze 25. Ego abo ngabo basaba y'imyaka 5 gusa. Ku bantu b'imyaka 26 basaba y'imyaka 5 ndetse n'imyaka 10. Rero izo valide nuvuga ngo nimba nkangiye Jonas cyangwa Mbijojo mfite passport izamara imyaka 10, nabonye 2020 isigaje imyaka nk'ingaho ubu ngo mwambwira 2020 kugeza 2025 yashize, hasigaye ingahe? 5. Passport uri y'imyaka 5 muri visa iremewe, kuko iyo passport iri valid up 6 months, irengeje imyaka irengeje amezi 6. Okay, passport yawe iri valide, icyo kirakenewe first. Icya kabiri ugomba kuzuza form bita DS 160. Iyo form
ni fomu usanga kuri ya website ya US State mu gihe ugiye kwaka visa appointment. Kandi mbere na mbere iyo fomu iba ifite nimero, iyo nimero rero approval number niyo nimero ikomeza ikuguidinga muri visa interview. Iyi fomu rero uyibona umaze kwa applying appointment, urayiprintinga warangiza nyine ukayibika ahantu, ukazayijyana n'izindi dosiye ugiye muri interview ya visa. Hari amafaranga bita service fees, ujyana akaborudiro kayo ko wayishyuye, ni amafaranga ya visa nayo uyerekanwa umaze kuba wasubmitinga iyo form. Nzabereka step by step uburyo baka appointment, mbamwereke n'uburyo bishyuramo aya mafaranga kugira ngo ugende witwaje borudero. Ugende ufite no borudero ntago ajya arenga amadolari 350. Reka mpite mbabwira na price z'iyi service fees, ntago irenga amadolari 350. Ugende uyitwaje aya ngaya uba wamaze kuyishyura mbere, ukagenda uyafite, noneho ukazajya muri interview wamaze kwishyura aya mafaranga. Niyo mpamvu rero kugira ngo ibi bintu bitazakubera igihombo ugomba gutegura. Ariko ntugire impungenge uvuge ngo amafaranga ko nayatanze, kuko reapply iremewe kandi reapply ishobora gutanga itsinzi cyane kurusha first application. Nuko ugize amahirwe ukaba ugeze kuri ino YouTube, ukaba ugiye kubyiga mbere, ariko hari abakora appointment bakajya muri interview ya visa hari igihe dosiye zose atazujuje ikaba rejected, akazongera agakora reapply. Reapply rero amafaranga ya service aba ari yayandi ugifite receipt, ugakomeza ukajya gukora interview nanone ugasubiramo interview yawe ya visa. Rero izi service fees ntizizagutera ikibazo cyane, kuko ni gake cyane ku muntu witeguye visa kuba yatsindwa. Niyo mpamvu rero hano duhari kugira ngo tugufashe gutegura ibi bintu, kugira ngo ubutaha nujya muri visa yawe bitazakubera imbogamizi, cyangwa kuri wowe uri gutegura ibi bintu bitazakubera imbogamizi. Mbibutse ko abantu dukorera izi application nk'ayo mahirwe dufite kwiga muri Amerika na Canada ku buryo bwa loan, tubafasha no kwitegura visa interview, tukanapangana gutegura dosiye zose ku buryo tujya kumusabira appointment numaze kubona ko igikenewe cyose acyujuje ikitwa dosiye, hakaba hasigaye uburyo bwa communication gusa, uburyo azasubizamo ibibazo. Ariko ikitwa document cyo tuba twamaze kugitegura, tukamubwira ko agomba kugipakira cyose muri file, akabona kujya mu cyo twita interview ya visa. Niyo mpamvu rero nta wundi wo kugana w'inararibonye uretse kuza hano muri Canada Consultant muri visa, kugira ngo umuntu abe yagufasha mu buryo bwo kubona ibijyanye na document, haba ari admission letter, I-20, loan approval letter n'izindi dosiye zigufasha mu bijyanye na interview yawe. Kandi ugafashwa no kuba waba trained cyangwa wahabwa amahugurwa yo kuba wakitabira visa yawe, ukaba wahava kashe ya approved igeze ku gipapuro cyawe, ugatahana visa yawe, ubundi ukitegura gupakira werekeza ku ishuri muri kaminuza zihenze cyane, kandi kaminuza zifatika zitanga n'ubumenyi ushobora kubyaza umusaruro haba kuri wowe ndetse n'igihugu cyawe kikabyungukiramo. Nyuma rero ya DS 160 ushaka iyo nababwiye service fees receipt cyangwa borudero wishyuriyeho ayo mafaranga, nyuma ugatanga icyo twita confirmation ya appointment. Ugenda uyitwaje, kuko iyo umaze kwaka appointment uhabwa confirmation. Iyo confirmation urayiprintinga ukayifilinga mu yandi mafayiro iri kumwe na za DS 160 form na ya passport. Ikindi rero ni ukuba ufite financial support proof. Iyo proof rero ya financial ziba zimeze gute? Proof za financial urugero ishobora kuba ari bank statement cyangwa iyo twita letter from bank. Iyo baruwa ni banki yigukorera igaragaza runaka, urugero ni mama, ni papa, ni njyewe cyangwa ni marume n'undi muntu w'umufamiliye ugomba kunsapotinga, ariko mufite relationship. Rero iyo document ya bank statement iyo iba ari nka recommendation cyangwa to whom it may concern ya bank, isinywaho na manager wa bank. Nimba ari Beka, manager wa Beka ni wisinyaho. Nimba ari BPR, manager wa BPR ni uyisinyaho. Nimba ari Koje Bank cyangwa ari Equity, manager wa Equity niwe uyisinyaho iyo statement. Iyi statement rero yerekanwa n'umuntu uzirihira mu gihe nyine ari gushaka ishuri, akaba rifite, ariko akaba ari uzagira uzishyurira amafaranga y'ishuri akanitunga. Urugero nka kaminuza nyinshi dufite ziri hagati y'amadolari 20,000 by'idolari kugeza ku 100,000 by'idolari. Nizo kaminuza dufite uyu munota za Canada na Amerika. Nimba ufite kaminuza rero 100,000 by'idolari, 100,000 by'idolari,
ntabwo wagaragaza ko ufite back statement y'ibihumbi 30 by'idolari. Ugomba kugaragaza nibura ko ufite back statement hejuru y'ibihumbi 50 kugera ku ijana, kuko aha ishobora kuba ari imyaka 2 uziga. Imyaka 2 rero 50 bikakwishyura rimwe, 50 bikakwishyura ikindi gihe, kuko ama university menshi cyane usanga rijya combininga living expenses na tuition fees, ubuzima bwo kuba muri iyo kaminuza ndetse na tuition fees, ku buryo umuntu nimba ari ibihumbi 100 by'idolari akeneye bigomba kuba bikombiningzemo byose. Ariko ikindi ushobora no kugaragaza ko papa wawe cyangwa mama wawe ari abakozi muri contract zifite igihe kirekire cyangwa mu kazi kari perimana gahemba amafaranga menshi, ku buryo nimba ufite back statement y'ibihumbi 50 by'idolari, turi kumwe, icyo gihe ugaragaza ko papa ashobora kuba ahembwa igihumbi cy'idolari mu kwezi. Turi kumvikana? Bivuze ngo nimba na mama afite ibihumbi 50 by'idolari, nawe akaba ahembwa ibihumbi wenda tuyiza mu bihumbi, ahembwa 500 y'idolari ku kwezi, washyiraho imitungo yanyu y'amazu mufite yinjiza ubukode bw'amadolari 500 ku kwezi, wowe urabisapotinga, ku buryo uyu ufite bank statement ikenera no kuba wayisapotinga. Mbese muri interview ya visa ndaza kugenda bisubiramo uburyo bwo gusubizamo ibibazo kugira ngo bikorohere gusapotinga izi financial proof, kuko iyo uzisobanuye nabi visa yawe ihita iba denied. Mwabyumvishe? Kuko financial ije muri za dosiye dukeneye. Nababwiye passport iri valide, mbabwira DS 160 iba kuri website ya US government state, akaba yo bita service fees receipt cyangwa board igaragaza ko yishyuye amafaranga ya service. Noneho hakaba na visa appointment confirmation, hakazi bank statement cyangwa proof of financial. Ku bantu rero badafite proof of financial, bagaragaza ibi bindi bikurikira. Icyambere gishobora kuba ari sponsor letter umuntu uzakwishyurira. Sponsor letter ushobora kuba ufite umutantine cyangwa undi muntu w'umugranta wakwemereka azakwishyurira, ashobora kuba ari umushinga runaka uzagusapotinga. Iyi sponsor letter rero uwo mushinga cyangwa uwo muntu niwe uyicompletinga. Yari umuntu uri prive, ubwo ni umuntu usanzwe nyine wifite imitungo ye yateye imbere, ya wenda yaragufite nk'umukozi we ashaka kujya kwiga, icyo mukora agukorera iyo financial igaragaza supporting proof y'umusaponso, yarangiza akagaragaza ko azakwishyurira ishuri, akagaragaza n'imitungo afite muri iyo leta, yarangiza mukajya kwa noteri. Byaba byiza cyane mugiye muri noteri wa menegiste akanotifiya ko ibyo bintu byemejwe original na nyirubwite, kuko impamvu nyirubwite abagomba kubyemeza imbere ya noteri nuko akenshi umuntu uri prive atari ikigo runaka kizwi byemezwa cyane yo hagiyeho kashe ya noteri. Rero iyi sponsor letter ikaba yagira ate yayiteraho kashe na noteri wa menegiste akaba yayinotifiya, noneho ukaba wagaragaza iyo baruwa. Ni igihe udafite bank statement ariko ugakoresha sponsor letter. Noneho uyu musponsor letter, uyu musponsor niwe uzagusapotinga muri education yawe, unamufana cyane urimo urasobanura financial support yawe during interview ya visa. Rero udafite sponsor cyangwa udafite iyo baruwa ya sponsor, ushobora kuba ufite loan approval letter. Iki nicyo tubafasha hano rero, kugira ngo umuntu abe yabona loan ku mashuri tubafasha kubonamo admission. Nshuti zanjye ntimutinde, kuko izino opportunity ziba ziri limite, abari city ibaze. Ubu ngubu turacyafasha abantu, ariko ndakeka tutazarenza ukwezi kwa 5 cyangwa tukugeremo. Niyo mpamvu rero abari ready bashobora kuba bagerageza kutwegera bakanze kuri link ya WhatsApp iri muri description y'iyi video, bakaba batwandikira cyangwa ukandikira WhatsApp number ubona kuri screen y'iyi video. Ariko dufasha abantu bakeneye masters gusa, ni muri Amerika na Canada ndetse n'ibihugu by'i Burayi. Uyu munsi ndishikaza abantu kwihuta cyane, kuko dufite kaminuza zo muri Amerika zitanga admission mu gihe gito cyane kitarenze icyumweru kimwe, kandi loan iba approved mu gihe kitarenze iminsi 2 gusa, ukabonye loan approved na admission letter mu cyumweru kimwe. Urumva rero uramutse ucitswe nayo mahirwe kandi ushaka kwiga muri kaminuza zigezweho, icyo gihe waba wihombeje nawe, kuko aya mahirwe ashobora kutazagaruka. Dukomeza, iyo umaze rero kubona financial support proof, mbabwiye icyitwa loan approval letter. Iki twebwe rwose cyabaye akantu koroshye, duhita tukaguha mu gihe kitarenze icyumweru kimwe. Cyangwa ukaba ufite scholarship
approval letter, ni ibaruwa yerekana neza ko wemerewe full funded scholarship. Iyi ni ibaruwa nyine werekana ugaragaza ko ufite ikizagusapotinga haba muri arriving ndetse n'uburyo bwa tuition fees. Okay, hano rero iyo tumaze kuva kuri ibi ngibi, haza izindi dosiye ziyongeraho, harimo izigaragaza amashuri wize. Icya mbere ni iyo bita transcript cyangwa result slip. Transcript ni ku bantu biga nyine bagiye kwiga masters cyangwa doctora, ariko nka result slip ni ku bantu bagiye kwiga bachelor degree, kuko izi nizo mpapuro zigaragaza amanota ufite atuma ujya kwiga iyo kaminuza. Ikindi rero ni degree cyangwa A2 certificate. Degree ni ku muntu ugiye kwiga masters cyangwa PhD, noneho A2 certificate ni ku muntu ugiye kwiga bachelor, ni ibigaragaza nyine amashuri washoje. Ikindi rero na admission letter y'iyo kaminuza ugiye kwigamo, ugomba kugenda nayo uyitwaye muri file zawe mu gihe ugiye muri interview, kuko ni igaragaza ko ufite ishuri. Iyi admission letter rero ijyana n'indi bita I-20 letter, ni letter uhabwa n'ikigo cy'ishuri cyagufasha cyagwaye admission. Iyo baruwa noneho ikaba igaragaza neza ko ibintu watanze nka financial byemeza neza ko bo bemeye ko ishuri uzashobora kuryishyura, kuko kujya baguhe iyo I-20 nabo bagusaba izindi financial support proof document. Okay, turangije rero iyi admission letter na I-20, ushobora kwerekana na commitment. Ubwo hano tugiye kujya mu kijyanye na interview mwimbere, tugeze muri interview noneho tugiye kuba twaganira tugeze muri interview indani. Dosiye zacu twamaze kuzipanga muri file, dufitemo passport iri valide cyangwa igifite igihe, dufitemo form yacu ya DS 160, dufitemo service fees receipt cyangwa borudire igaragaza twishyura amafaranga ya service, dufitemo visa appointment confirmation, ni igaragaza nyine ko wasabye appointment nayo warayiprintinze, dufitemo financial proof igaragaza nyine kizakwishyurira, nimba ari bank statement, nimba ari sponsor letter, nimba ari loan approval letter cyangwa ari scholarship, dufitemo transcript na degree, dufitemo admission letter na I-20. Noneho twinjiye muri interview yacu ya visa. Twamaze kwaka appointment, duhabwa umunsi tuzaza muri interview, tugeze muri visa. Aka kanya rero tugiye gukora interview ya visa. Niyo mpamvu utagomba gucikwa, ugomba gukomeza kureba iyi video kugira ngo bize kugufasha ntuzahure n'izi mbogamizi zo kuba wabura visa yawe kandi wageze mu kizamini imbere cya visa. Okay, hano rero nimba ugeze muri interview ya visa, akenshi hari ibibazo bamanza kukubaza. Icya mbere ni ukukwakira, kuguha welcome. Icya kabiri barivuga bo ubwabo, interviewer bakavuga ati njyewe nitwa Mr cyangwa Professor runaka, ndi kumwe na mugenzi wanjye ni manager runaka, tugwaye ikaze hano muri ambassade ya Amerika muri iki cyumba. Wowe utawashimira, murakoze kumpaye amahirwe yo kuba naza muri no interview ya visa, kandi abashimiye cyane. Ukivuga nyine amazina yawe, wasoza ukababwira ati murakoze. Nyuma yo gusoza kwivuga, hahita kujya ikibazo kikubaza ko kuko uhita utanga za dosiye, ukimara kwivuga ubundi ubaha dosiye zawe kuko ubu zifite mu ntoki, bakarebamo nyine bakavuga ati ndabona ushaka kujya kwiga mu ishuri riniri, kubera iki wifuza kujya kwiga muri Amerika, ugasobanura ikijyanye n'impamvu ushaka kwiga muri Amerika. Mbere na mbere ntuzagaragaze ko usonzeye kwiga mu mahanga, mbese Amerika uyikunda uyishimagiza, oya. Uzagaragaze ko Amerika ifite ibyo ukeneye ariko bizagirira akamaro ku gihugu cyawe. Nimba Amerika ugiye kwigayo project management, urababwira ati nahisemo iyi kaminuza yo muri Amerika ngendeye ku byo nari narize bijyanye na business studies cyangwa mu bijyanye na monitoring evaluation. Mbona iyi project management ishobora kumfasha mu bijyanye no gukurikirana imishinga ndetse no gukora zimwe muri projet. Ariko by'umwihariko igihugu cya Amerika kiri mu bihugu bifite kaminuza ziteye imbere cyane cyane nk'iyi kaminuza nahisemo ya wenda ya MIT. Ikindi iyi kaminuza izamfasha byinshi bitandukanye bijyanye no kuzamura ubumenyi haba mu bintu bijyanye na risk management ndetse n'ibijyanye na leadership, kuko nagiye nsoma amateka menshi cyane. Niyo mpamvu mbere y'uko ujya gukora interview, haba ari ku kazi haba ari mu bindi bintu, first of all manza wige amateka y'ikintu wasabyemo akazi cyangwa ugiye
kwigamo. Manzi umenye kaminuza iherereye mu mujyi, cyo ni icya mbere. Icya kabiri, iyi kaminuza ni bande bayizemo uyu munota bakomeye. Iyi kaminuza nayo masomo ari hejuru cyane, ifite iyihe rate cyangwa iri kuhe mwanya mu buryo buri global. Byose umanze ubisome ujye muri interview ubifite, ugaragaze ko iyo kaminuza uyikeneye kuyigamo kuko izagira ibyo izamura kuri wowe. Ntugaragaze ko usonzeye kuba hanze. Nimba unafite ubwo buryo bwo kwibera hanze utazagaruka, wibigaragaza muri interview. Muri interview bereke ko ukeneye ubumenyi uzakura muri iyo kaminuza, nabo muzahuriramo muzasharinga ubuzima na kaco zitandukanye ndetse na experience zizagufasha guteza imbere igihugu cyawe. Niyo mpamvu rero aka kantu ko kufokasinga kugaragaza cyane ko uzagaruka mu gihugu iwanyu ni ngombwa cyane. Ikindi rero nyuma yo gusobanura impamvu uziga muri iyo kaminuza, ukomeza kwasista ku bintu bijyanye n'ikizatuma ugaruka. Ushobora gusanga icya mbere muri byo ari akazi usanzwe ufite, cyane cyane ku bantu bagenda kuri buruse zitanzwe n'ama organisation basanzwe bakorera. Kako kazi ugomba kuza kukavaringa kuko wagiye kuri buruse nda iyo organisation runaka ukorera, cyangwa akazi wa planinze uzakora, nabyo biba byiza cyane. For example, ngiye Jonas uri kubabwira, ndi specialist muri education, nshobora kuba narahisemo bijyanye na education leadership and management mu kubyiga muri Amerika. Nkavuga ati ndebye education ya Amerika ahantu iri n'uburyo iri standardized cyangwa ihagaze, nabonye ngomba kuba naharanira kwiga muri no kaminuza, nkaharanira kuba nagira ubumenyi bwinshi cyane bujyanye na management ya education ndetse no gusupportinga sector ya education. Ndebye naho igihugu cyacu turi mu bijyanye na education, ndabona byamfasha cyane mu gihe nabangarutse hano mu maproje yanjye atandukanye, haba mu byo gusupportinga ibigo by'amashuri muri development yo encouraginga teachers na school leaders mu gushyira imbaraga mu burezi bufite ireme, ndetse no gufatanya n'abayobozi bayoboye ama sectors ya education mu kuzamura ibijyanye na education. Bitari ibyo, no muri research nagiye nkora nyinshi mu bantu nyine bafite ama research proposal, nagiye nibanda cyane ku bya education, mbona ngomba kuba naba umuspecialiste cyane muri ino gahunda ya education, kandi nkayikura muri kaminuza ibyigisha neza kandi ifite ubumenyi buhambaye n'abarimu bo ku rwego mpuzamahanga, cyane cyane nk'aba muri Amerika na hano muri kaminuza, ku buryo ugaragaza ko ubumenyi ukeneye ari ubwo kuzagaruka gukora akazi mu gihugu iwanyu. Ikindi ushobora kusanga for example nkanjye afite family medins, ndi married, ndi mariye kandi mfite umugore n'abana batatu. Ugaragaza ko nubwo ugiye kwiga ku nyungu za guverinoma yawe ndetse no ku nyungu zo guteza imbere famiye yawe, utazibagirwa kugaruka gusupporting iyo famiye ndetse no guharanira iterambere ry'igihugu cyawe, kuko iyo famiye iragukeneye nka papa w'abana ndetse na nyiri urugo. Ugomba kugaruka gusupporting urugo, cyangwa nk'umubyeyi wasize abana bakeneye urukundo rw'abana. Ugiye kubw'impamvu zo gushaka ubumenyi buzasupportinga development ya country yawe, kandi ntabwo byatuma ugumayo kubera ko ufite family aho. Icyo ni impamvu ibagaragariza kuzagaruka mu gihugu. Ibi ni ibintu nyine ugomba gufokasingaho, ubagaragariza ko uri ready kuzagaruka mu gihugu cyawe cy'ivuko. Turi kumwe? Okay. Rero ikindi gishobora gutuma kibereka kuzagaruka ni kijyanye n'imitungo. Ushobora kuba n'ubundi usanzwe utunze, ufite amasambu, ufite amazu n'ibindi bintu hedinze. Ushobora kugaragaza kuri directeur w'ikigo runaka, nubwo ushyizeho umwasista uzasigarana mu micungire y'imitungo na business zawe mu gihe uzaba ugiye gushaka ubumenyi bujyanye no muri project management, nk'umuntu ufite business zikeneye kugira henshi cyane, haba muri marketing, haba mu bijyanye na leadership, haba n'ibintu bya financial, kandi ari byo ugiye kwigamo kugira ngo uyungure ubumenyi bwawe. Izi rero izo twita asset cyangwa imitungo nayo ituma bumva ko uzagaruka mu gihugu cyawe. Ibi nabyo ntugomba kubyibagirwa. Nyikomeza, ese ni ibihe ibintu nyine ukomeza nyine kwasista cyane? Ni ukuvuga ngo ikindi kintu wasista cyane ni ikijyanye na financial support cyangwa za proof twabanje kuvuga mbere mu madosiye. Nuvuga ngo hari ibaruwa igaragaza bank statement yawe, cyangwa igaragaza loan, cyangwa igaragaza umusaponso cyangwa scholarship. Mu gihe rero uri kuvuga ibi bintu, byibandeho cyane ubigaragaze.
nimba ari bank statement ni famiye ni mwitegure neza, mutegure iyo bank statement. Njye ngira abantu inama, ntabwo gutegura bank statement ari ibintu bya danje. Nimba koko papa wawe afite ubushobozi buzakwishyura ishuri nubwo direct atayafite aka kanya ngabe ayabitse mu ntoki, dushobora gukoresha ibintu bikurikira. Icya mbere, papa wanjye cyangwa data afite miliyoni 30 kuri banke. Marume afite miliyoni 17 kuri banke. Data wacu afite miliyoni 10 kuri banke. Mubyara wanjye afite miliyoni 3 kuri banke. Njyewe ubwanjye mfite miliyoni 4 kuri banke. Mama umbyara yari afite 75,000 kuri banke. N'abandi b'abafamiliye. Aya mafaranga murayazana mukayaverisa kuri konte imwe y'umufamiliye umwe, yo mushaka gukora akazi neza kugira ngo ibintu byanyu mubitegure. Aba ni abantu birihira. Nabwiye ko twebwe abo dufasha kubona admission ni abantu babazabona admission, tukabafasha no kubona loan. Ariko ukeneye no kwiyishyurira nta kibazo, tuguha admission gusa, loan ukazayireka noneho ukiyishyurira amafaranga yawe. Niyo mpamvu hano rwose twebwe tutajya tubasubiza inyuma cyangwa ngo tube twabananiza ku buryo mwe mutifuza. Iyo umaze kubona aya mafaranga yose urayateranya ukayena kuri konti imwe kugira ngo bank statement yawe izamuke hejuru, ihe icyizere umuntu uri kuguha interview ko ubushobozi bwo kwishyura buhari. Ntabazi ko ibi ngibi byo guhuza amafaranga byabayeho. Icyo ababona nuko konte iriho amafaranga ari saved. Ikindi muyashyiraho mu bihe bitandukanye kujya biborohere. Niba uteganya kuzajya kwiga mu kwezi kwa 9 cyangwa gukora interview ya visa mu kwezi kwa 8 kwa 9, tangira uyu munsi. Nyokorome ashyireho miliyoni 5. Ejo bundi ashyireho miliyoni 3. Papa so wanyu ashyireho miliyoni 2. Ejo ndi miliyoni 10. Ku buryo muvoma ya banki igaragara ko atari ibintu mwateruye ngo muterekeho, ahubwo byateguwe mukora mubikora, umwana bamuteguriye ngo azajye ku ishuri. Ibi niyo wagerayo babandi bategura guhita bigira mu gahunda zabo, ariko icyambere nuko visa yawe yabaye approved, ugomba kubitegura neza. Turi kumwe rero ku bantu bakoresha sponsor letter. Umusponsor letter agomba kuba yarateguwe mbere, ku buryo iyo baruwa ayitegura neza mukayisinya imbere y'amategeko, ku buryo umuntu yibona avuga ati kameme this letter is approved. Iyi baruwa rwose nyirabyo yarabyemeye ndetse yagiye no kwa noteri ubifitiye uburenganzira. Arimo avuga ngo gukoresha noteri wa menigiste ni byiza cyane kuko yizewe kurusha abandi banoteri wabuzi. Biragoye cyane kuba mu bantu barya ruswa yavamo, ku buryo yarya ruswa kugira ngo agusinyire kuri dossier yawe. Asinya ku kintu kuko abona nawe ari ikintu gifite imbaraga kandi gifite ukuri kuzuye. Financial rero ni byiza ko ugomba kuyibandaho cyane ukayisobanura neza. Ku ba scholarship nabo nuko bigomba kugenda. Manzo umenye ko ibaruwa ufite ya scholarship iri approve, ahantu yavuye hizewe, hari ambasade z'ibyo bihugu n'amakaminuza abihagarariye. Umenye nimba iyo scholarship letter ufite kuko iri approved, yemewe. Ku bantu ba loan rero nka bamwe dufasha kubona loan, umuntu ubona loan ntago ari umuntu tuzana admission letter akatubwira ngo dukeneye loan, kuko mbanza kureba kuri list y'amakaminuza dufite na kaminuza ndi yabonyemo admission bihuyeho ndamufasha. Ariko twebwe icyo tubikoraho byiza ku muntu n'umuntu udafite admission, tumashakira muri admission kandi muri kaminuza yemewe mu guhabwa loan na loan providers dukorana. Icyo gihe rero nibwo bitworohera. Ariko uramutse ufite kaminuza yawe ufitemo admission, ntibikubuze kutwandikira inbox kuri WhatsApp nimero ubona kuri screen iyi video, none utwereke admission. Njye mpita ndeba nimba list dufite kaminuza zemerewe gukorana n'aba loan providers dukorana ariyo nawe ufite, nkaba nagufasha kuba wa requesting loan. Icyo gihe nawe kaba yagufasha mu kwiga. Loan nayo rero iremewe mu gihe cya interview. Loan rero approval letter nk'iyo tuguha iba iri approved globally. Iyo loan approval letter rero nayo ugomba kumanza kamenya ninde wayiguhaye, uwayiguhaye arizewe, aremewe. Wamara kumenya ibyo bintu ko byose biri approval, ukabona kuba wafata iyo letter unayo ukayishyira muri file zigusapotinga mu bijyanye na finance. Sibira nibi. Ikindi rero ku cya loan nuko ugomba kumanza kwiga neza, gutegura neza uburyo uzasubiza ibibazo bijyanye n'uburyo uzakora repayment uzishyuramo iyo loan. Nka loan hano twebwe turi gukorana nazo, loan zishyurwa hariho rate cyangwa to ya 10 to 80% ya interest.
ni ukuvuga ngo nimba urugero umuntu akwishyuriye ibihumbi 100 by'idolari, uzishyura hariho 18% y'inyungu. Iyi nyungu ubwo nushyira ku bihumbi 100 by'idolari uzasanga ufite nk'ibihumbi 140 cyangwa 150 by'idolari. Aya mafaranga uzayiripeyinga gute? nka loan founder tugira twebwe cyangwa aba providers tugira, bagufasha mu buryo bwo gushaka akazi. Biranazwi ya global ko mu kazi bagufasha kubona akazi mu gihe wowe utagize amahirwe kuhita ubona akazi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, basapotinga cyangwa batanga loan kuri faculty cyangwa kuri programme zifite agaciro ku isoko cyane mu bijyanye na STEM science ndetse na business courses, nizo bibandaho cyane. Aya masomo rero ku isoko ry'umurimo abakubiye, haba ari project management, ibijyanye na business administration, ibijyanye no muri engineering, mu bijyanye na health n'izindi za courses zipika cyane ku isoko, ku buryo ugaragaza ko isomo ugiye kwiga rizagufasha kwishyura loan kuko rifite rate nini cyane ku isoko. Mbere yuko ujya muri interview, manzi ukore study cyane kuri programme yawe n'uburyo ihagaze ku isoko n'uburyo akazi kukabona kuri iyo programme bimeze. Nabyo biragufasha cyane mu buryo buri global, kuko akazi ntago ari ukugakora mu Rwanda gusa, ushobora no gukora remotely cyangwa ugagakorera aho wagiye kwiga, sibyo? Iki nacyo ni ikigusapotinga interview yawe ya visa kugira ngo ize kugenda neza. Nituvuga rero ku kintu kijyanye na support ya financial, unibuka ko ugomba kugaragaza ko iyo financial, kuko nkatwe loan uhabwa iba icombiningiyemo icyo twita tuition fees ndetse na allowance. Allowance ni amafaranga agutunga uri ku ishuri, tuition fees ni minerval cyangwa amafaranga kwishyurira uri ku ishuri. Rero allowance igomba kugaragaza ukuntu allowance izagufasha kugira ngo bazabone neza ko muri supporting watanze ziri financial ugira struggle cyangwa issue uri ku ishuri. Rero ni ukuvuga ngo nimba nka loan y'iwacu, iyo umuproviders akwemerera loan y'ibihumbi 73 by'idolari, ishuri rikaba zakwishyuza ibihumbi 37 by'idolari, asigaye yose aba allowance mu mwaka wose. Urumva hasigaye ibihumbi yakaba 40 by'idolari mu gihe cy'umwaka. Aya mafaranga ni gutatagutunga. Icya kabiri, uba wemere kuba wakora n'izo part time job. Izo part time nazo zikaza zonganira ya allowance y'ibihumbi 40 by'idolari wasigaranye kuri loan. Rero iki nacyo baba bashaka kumva ko uzi kuba wakidefanda. Niyo mpamvu rero mugomba gukomeza mudukurikirana, kuko tuzanabagizaho amasomo ajyanye n'uburyo buri kimwe waba wakidefanda, haba ari ibijyanye n'uburyo bwo kugabanyamo amafaranga runaka mu buryo bw'ubuzima bigendanye n'igihugu runaka mu buryo butandukanye. Niyo mpamvu gukanda subscribe no kwiteganyiriza ndetse n'inzogera imenyekanisha, kuko igihe cyose dukizo video uyibonera igihe. Tuvuye ku kintu cya financial, impamvu ngitindaho niyo kintu gituma amavisa menshi cyane aba rejected. Ubundi ikintu cya financial, nshuti yanjye, gituma abantu benshi cyane baba rejected. Ugasanga umuntu afite loan ariko kuyidefanda byaramunaniye. Loan nta kintu cyo kudefandamo kiba kirimo, ni ukumenya ngo loan izishyura iki. Iki ni icya mbere. Ninde wayitanze, azwa ate, ahagaze ate, iyi loan izampa ibiki, iyi loan nzayishyura gute, iyi loan nyiri loan hari icyo azamfasha mu kubona akazi, ese nyuma yo kubona iyi loan, ese ibintu ngiye kwiga bishobora kuzampa akazi kazatuma nishyura iyi loan, kuko hari mushobora kwiga asanga ntacyo byagufasha. Niyo mpamvu aba loan providers dukorana nabo bamanza kureba icyo twita program. Nababwiye ko program twibandaho ni STEM na business related course, izo nizo twibandaho cyane. Niyo mpamvu natinze ku kintu cya loan cyane, kugira ngo buri wese yumve ko loan iba ari imwe mu muzi ushobora gutuma urata visa yawe. Dukomeza cyane, hano hari imari zanyu nyinshi cyane mugomba kumanza kuzumva, kandi tukagendana akantu ku kandi. Hano rero hari ibijyanye n'impamvu ituma visa yawe iba denied. Maze kubabwira igituma visa iba approved. Ni uburyo witwaje dossier zose nagiye mvuga n'uburyo wasujemo ibibazo nababwiye. Bibanda ku kijyanye na finance izagufasha n'uburyo umuntu nimba azagaruka hehe mu gihugu. Iyo tuvuga financial cyane hazamo na repayment. Iyo vuze repayment bigaragaramo no kuzagaruka mu gihugu n'uburyo uzafasha mu gihugu muri development n'agaciro k'isomo ugiye kwiga. Ibyo bintu byose ubikombininze nibyo bituma baguha visa.
rero visa yawe iba denied ryari cyangwa iba rejected ryari. Visa iba rejected iyo wananiwe bya bintu twamaze kuvuga. Ni ukuvuga ngo mu bijyanye no kugaruka mu gihugu hari igihe uba uri gusubiza visa interview ukagaragaza ko usonzeye kuba mu gihugu runaka. Okay, my name is Jonas. I have applied to this university because this university is located at the United States of America. Also, from the previous year, I have I dreamed to be there at America. USA is a big country, is a best country. Have a Rio Rand have supported the many people. USA is a best country. Mbese uri kugaragaza ko USA urayikeneye cyane. Don't prize USA. We prize cyangwa ugaragaze ko USA iri high ari ukeneye cyane kurusha ubumenyi ugiye kurahura ku ishuri. Nugaragaza ko ukeneye Amerika cyane bizahita bigaragara ko udakeneye kugaruka mu gihugu. Turi kumvikana. Ikindi hari abantu bagira abagore, abagabo, abana, bakuru babo muri Amerika, ugasanga no muri interview ashaka kugaragaza ko afite famille hanze. Uri kugaragaza nyine ko icyo gihe utazagaruka kuko usanze famille. Ariko nibigaragariza ko famille yawe isigana mu Rwanda, ugiye kwishakira ubumenyi, ugiye gushaka uburyo uza developinga business ya company yawe cyangwa ya icyo gihe bizajya bigaragaza ko uzagaruka kuko ukeneye kuza nyine gukora icyo wihayemo target. Wowe wigaragaza ko ukeneye kugira ute kujya hanze gusa. Nugaragaza ko country yawe wayizeho, wayikozeho research nyinshi cyane, ukabona ko ukeneye ubumenyi bwo kuba wa developinga aba sector nkuko nababwiye ko nize education nka education sector muri leadership cyangwa muri management cyangwa muri project planning na implementation. Icyo gihe nyine garagaza ibitumye byo kwiga bizagirira umumaro rubanda, bigaragaza ko uzagaruka mu gihugu. Wibereka ko uzagumayo utazagaruka. Iyo ugaragaje ko utazagaruka, direct visa yawe itiba rejected ako kanya. Icyo ni kimwe. Ikindi, kutamenya gusobanura neza ibijyanye na financial nkuko nagiye mbivuga. Ugasanga umuntu bank statement arayifite ariko ntashaka kugaragaza nimba hari n'ibindi bintu birenze bank statement. For example, ushobora kufite miliyoni 50 z'amanyarwanda, ariko ugasanga ayo ufite miliyoni 50 iso afite etage Kimironko, Iremera cyangwa Inyamata ikodeshwa arenze 800 cyangwa miliyoni 1 mu gihe cy'ukwezi kumwe. Kuko nuko ayo ngaya afite kuri konti ariko arakinjiza yandi. Garagaza nyine ko banke yawe nubwe ifite iyo balance y'ibihumbi 50 by'idolari, ariko wowe ufiteho ibihumbi 10 by'idolari yego cyangwa ibihumbi 10 by'amanyarwanda, miliyoni 10 z'amanyarwanda. Ariko papa wawe nawe afite ibindi nka wemeye kukuha bank statement bank yasinyeho nka manager, kandi afite indi mitungo imubaruyeho nk'iy'umuryango. Muri abana babiri, umwe yiga Norvege, wowe usigaye mu Rwanda for example, wowe ugiye kwiga muri Amerika. Garagaza neza ko iyo bank statement cyangwa iyo financial izagusupporting. Aho ni ku bantu nyine bakoresha payment zabo bwite. Icya kabiri, urabizi neza ko ahantu ugiye kwiga haba part time job cyane kurenza aha mu Rwanda. Twiga muri University of Rwanda, I remember that twajyaga tujya gukorera akandi kazi mu masuperimarishe, kuba umwagent wa MTN, ucreating irembo service imbere nyine ya kaminuza, gukora igisekirite ku makampani nijoro karara ijoro, mu gitondo ukajya kwiga. Byose twarabikoze. Nimba uravuye iwanyu mu ntara ukajya kwiga i Kigali muri Kiste, muri SFB, muri cyahoze ari Kiye, iyo mijyi ukayimenyera uvuye iwanyu Nyamasheke, uvuye iwanyu Nyagatare, uvuye iwanyu Kayonza, uvuye iwanyu Bugesera, ukaba warayishoboye. Support your financial. Garagaza nimba koko iyo financial izagusupporting, kubera ko ntabwo umuntu atungwa n'amafaranga afite mu ikofi gusa. You are able to make other more. Ufite rwose uruhushya rwo gukorera ndi kuko ugiye mu gihugu gifite opportunity ikubye inshuro ibihumbi n'ibihumbagiza aho wabaga, kandi nawe warushoboye kuba muri Kigali ukora 300 mu gihe cy'iminsi 30. Ugiye ahantu bakura amadolari 50 mu gihe cy'isaha imwe. Ni gute se umuntu wakora 300 bikamutunga yayo gukora amadolari 50 ku isaha bikamunanira? Garagaza uburyo wowe uteyemo, uburyo widevelopa, uburyo uharanira gutera imbere, uburyo ukoramo kugira gusupporting ko nta struggle, nta bibazo uzahura nabyo during your education. Refer to your financial support. Turi kumwe. Iyo usobanuye nabi financial support, igihe cyose ubuzahura n'ibibazo
muri visa yawe igahita iba rejected. Ikindi ikintu bita communication, murabizi neza nubwo twibanda kumva phonetics cyangwa uburyo umuntu pronunciation icyongereza, izo pronunciation zanyu, ariko ntabwo umunyamahanga akeneye kubanza gukota how you pronounce. Akeneye kumva what your idea you have, amaide ufite na ayahe, ese ni ibiki ufokasingaho. Communication yawe iridinga kubiki, kuri development cyangwa uri guhuzagurika muri communication yawe. Rero ibaye nabi nabwo visa yawe iba denied, iba rejected direct. Mu gihe uri communicatinga, remember that ugomba kujya muri interview wambaye neza. Icyo ni icyambere, udusuti nyine, udukanzu ku bakobwa, agashati, ibintu by'amajingisi n'imipira, ama-t-shirt, ibyo bintu ukabyibagirwa, ukagenda uri umuntu uri confident, kuko ubu maze iminsi utegura. Niyo mpamvu iyi YouTube channel iri hano, uzategura inshuro nyinshi duhurira hano, ube confident usubize. Njye ubabwira, nshobora kuba kera ntaravugaga kuri buno buryo, ntaravugaga amagambo ngo mari minota 30 ndi kuvuga, naravugaga iminota umwe nkahita ndeba hasi. Ariko uko ugenda uhura n'abantu, uko usoma cyane, ukora ba video nyinshi cyane, niko zigufasha kuba humble, kuba uba confident, kuba supporting more people. Nuvuga ngo rero nawe iga cyane, tegura, noneho uzajya muri interview uri confident, uricaye imbere mu interviewer utadimanga, udashakisha amagrammar ngo yabure, udashakisha vocabulary ngo usibire kandi usanzwe uzizi. Kubera iki? Ubwoba. Ibintu by'ubwoba ubyikuramo, ukatangira gusubiza umwenyura nk'umuntu uri gusubiza ibintu bisanzwe. Wibipanika ngo bigire intambara, ngo utitire. Oya, be confident. Cyo ni cyambere. No kubanga ibintu bitatu bishobora kuba urwaba rejected. No kutamenya kugaragaza kuzagaruka mu gihugu cyawe. Icya kabiri ni ukutasupportinga ibijyanye na financial yawe. Icya gatatu ni ukuba wa communicatinga nabi, cyane cyane kwiburira icyizere mu gihe uri gusubiza. Ikibazo cya nyuma tugiye gufatanya, Mbijojo uradufashije pe, utubwiye ibintu bituma umuntu aba rejected, utubwiye dossier batwara, ariko ngize ibyago ngize muri visa noneho n'ubundi mbaye rejected. Noneho mwana ko imbaraga zanjye zose nataye nkurikira ama YouTube hano kuri Mbijojo, ndeba video zawe zose, nkemera nkakora subscribe, kandi nzongeye menyekanisha kugira ngo nkurikira na video zawe zose ku bihugu bitandukanye, nkaba mvuye muri visa ikaba denied. Koko Mbijo, koko umwanya wanjye wutwariye iki? Koko wambabariye ukambwira ikintu nakora kugira ngo iki gihe cyanjye nataye kigaruke. Nicyo ngiye kukubwira aka kanya rero. Okay, nimba warakoze interview ya visa yawe ikaba rejected, ntabwo ubujijwe kongera gukora reapply for appointment. Kwa applyinga nanone biremewe, kandi kuri za dossier zawe, kuri admission yawe ufite ugiye kwiga kwigiraho muri kaminuza runaka. Ariko nsubiremo, ariko ntago ari byiza ko utaha ukigera mu rugo. Ubwo mvuge nk'umuntu uri kureba ino video ari muri bisi, ari gutaha avuye gukora interview, ngagere mu rugo ahita akorera submit direct. Hoya, first of all, nkuko nubundi mbere yuko usaba appointment ya visa, urabanza ukicara ugategura visa yawe, ukaza ukareba video hano kuri Mbijojo Tech, ukareba video ni ibiki umuntu yitwaza kugira ngo ajye muri interview ya visa, ukayumva, ukamutega amatwi, byose ukabikurikirana kugira bikorohere. Turi kumwe? Wamaza kumva izo video, wamaza kumva izo documents zikenerwa nkuko naziye nzivuga, nababwiye ko ari passport. Turi kumwe? Nyenze basubiriremo, ni passport, yego, ni DS-160 form, yego, ni service fees receipt cyangwa bordereau, yego, ni visa appointment confirmation, yego, ni financial support proof, ikigaragaza nyine ko kizakwishyura ku ishuri. Nazivuzemo, mvuga bank statement, mvuga sponsor letter, mvuga loan approval letter. Ni kimwe muri ibi ngibi bitewe n'ikizagufasha ku ishuri. Twebwe rero tugufasha kubona loan approval letter kuri kaminuza, tugufasha gusabamo kwiga haba muri Amerika, Canada ni Burayi ndetse no muri Aziya. Nyuma yaho kongeraho result slip cyangwa transcript, degree cyangwa A2 certificate, ugashyiraho admission letter yo muri kaminuza ugiye kwigamo ndetse na I-20. Noneho ugatangira ukitegura ibindi bintu.
ukimara kumva izo dosiye ukazisubiramo ukazireba, reba ko fayiro yawe uri wajyanye za dosiye zirimo, uvivure neza icya dosiye ugishyire ku ruhande. Nurangiza gushyira ku ruhande icya dosiye, wibuke financial support document kuyifokasingaho cyane, kuko bazayibandaho kugira barebe koko uzashobora kwiga aho hantu nta kibazo na kimwe kikubayeho bagendeye kuri finance ufite. Ndakeka aha turi kumwe. Iriya dosiye uyibandaho, aho ubona ituzuye ukamanza ukahafiringa. Nimba ari ikibazo cya konti ifite amafaranga makeya, mukabanza mugafatanya na famiye mukajya inama mugashaka uko mubanza kuyubaka. Ikindi, ukongera kwitoza uburyo basubiza ibibazo, cyane cyane impamvu wahisemo kaminuza, impamvu wahisemo kwiga muri Amerika. Ubwo nababwiye ko impamvu ugaragaza nyine ko hari icyo ushakayo, hari ubumenyi bariho, ukanakora research cyane kuri iyo kaminuza ndetse no ku gihugu bwacyo ku bijyanye na department ushaka kujya kwigamo. Warangiza ukamenya neza ko ugomba gufokasinga kuzaritaninga mu gihugu. Wamara kumva noneho ibyo wagiye usubiza nabi maze kubikoraho refreshment, wamaze kubisubiramo, hari ibyo wakosoyemo, ukabona kongera guhita ukora reapply for appointment, ukaba wakongera kohereza ubusabe. Aha rero uba ufite amahirwe yo gutsinda none, kubera ko wagiye witeguye kandi uzi neza aho wagize imbogamizi naho ugiye gukosora. Njya nkunda kubivuga mu bintu bya business. Iyo turi mu ma business, umuntu wahombye nagangana nk'umuntu utarashora. Umuntu wahombye aruta umuntu utarashora. Umuntu wahombye azi icyatumye ahomba, that is the first, kuko icyatumye uhomba nicyo uzaza ushaka gukosora. Ushobora kuba utarakoraga plan y'ibikorwa byawe, cyo ni icyambere. Maze iminsi mbibwira abantu ku bintu bijyanye n'amavideo bajya bakora, nkavuga ati content uzakora first of all uramanza ukayiga ukareba ko kuzafasha rubanda. Niyo mpamvu naje hano nje kubafasha ku kintu mwese mukeneye, haba ari icyo kujya kwiga hanze, kwiga mu gihugu, kubona akazi mu gihugu ndetse no hanze, ndetse no kwikemura ibibazo by'ikoranabuhanga, kuko nzi ko uyu munsi turabikeneye cyane. Nawe rero kubera ko watsinzwe interview, uruta utarakora interview ya visa, kuko wowe uzi ahantu wagiye ugiramo utwerere, aho communication agiye gucanga kubera ubwoba wari ufite, ukaba ugiye kubaka confident. Niyo mpamvu ku nshuro ya nyuma gukora reapply, amahirwe yawe nibura ava kuri 50% akaba yagera kuri 95% kwijana yo gutsinda visa interview, visa yawe ikaba approved. Ntugire ubwoba rero ngo wumve ni ibintu birenze, ahubwo akenshi n'ubwoba tuba dufite muri twe. Niyo mpamvu rero ino YouTube channel yanyu utagomba kwicikwaho, kuko tuba tugenda tubabwira ama tips menshi cyane cyangwa uburyo bwinshi cyane uzajya ukoresha kugira ngo bitume wunguka byinshi, haba mu gushaka akazi, mu gushaka kujya kwiga ndetse no gukora travel ahantu hatandukanye, haba imbere mu gihugu cyangwa hanze y'igihugu, haba ari ukubyikorera ku ikoranabuhanga kuri mudasobwa yawe cyangwa kuri telefone. Hano rero kuri Mbijojo ni iwanyu, nimwe mwese mutumiwe kujya muhakurikirana ibiganiro. Niyo mpamvu mutagomba kwibagirwa gukanda subscribe y'ino YouTube channel yanyu, ndetse no gukanda inzogera imenyekanisha kugira cyose dukizeho video mujye muyibonera igihe. Murakoze rero, nizere ko abantu bari gutegura visa interview cyane cyane ku banyeshuri, kuko iyi twasobanuye nijyanye na education cyangwa F1 visa. Nizere ko mwese mumaze kuba mwakitegura kandi mugiye kubishyira ku murongo, mugakomeza guhuza amakuru kujya ku munsi wa visa nugera muzabe mwahacana umucyo kandi muvuga ati Mbijojo n'abandi bose badufashije tubashimiye ku Mana. Imana izakomeze ibagure kugira ngo ibintu byose dukora bijye binyura muri Nyagasani abyiragirire. Nzagaruka rero mbaha video ku maviza yandi, harimo ayo kuba umuntu yatembera touriste, cyangwa ibintu bya investment na business, cyangwa izijyanye na diplomatique, uburyo izo visa zo bazisabamo, haba ari abantu bagiye muri training ndetse no muri internship. Abo batandukanye n'iyi visa twita F1. Hari n'abambajije ku yindi bita fiance visa, cyangwa visa y'umugore wawe cyangwa y'umugabo wawe. Iyo nayo nzaza nyibasobanurira, ndetse ngaruke ku kintu cyitwa amafizi, amafaranga yose asabwa kuri visa. Nyuma y'ibyo byose rero murabizi ko mba nkiri mu bijyanye na education, nkomeza mbafasha n'ibijyanye n'uburyo mwakiyapurangira. Ariyo mpamvu nababwiye ngo aya mahirwe dufite yo kwiga muri Amerika no muri Canada ndetse n'i Burayi na Aziya ntabacike, kuko tugufasha kubona icyo twita admission cyangwa ibaruwa y'ishuri mu gihe gitoya, ndetse no kubona loan providers
uzagufasha kukwishyurira yaba ari uwo twabonye ya financial ikaba yahita iboneka. Niyo mpamvu ku bantu bagiye bagira ibibazo bya visa ikaba denied bitewe na financial, ubu turahababereye. Mushobora kutagira amahirwe yo kwiga muri kaminuza mwari mufite, ariko tukabafasha kubona izindi kaminuza nziza cyane dufite ku rutonde. Niyo mpamvu niba ushaka amakuru arambuye ku bijyanye n'iyo gahunda yo kwiga muri Amerika, Canada ndetse na Aziya kuri masters ubona na loan, wakandikira iyi WhatsApp nimero ubona kuri screen, noneho tukaba twagufasha kugira ngo ubone ayo mahirwe nawe kuri wowe ufite bachelor degree kandi wujuje byose. Ku bantu rero mukunda Canada, namwe nkomeje kubategurira ikiganiro kijyanye na visa yaho ndetse n'uburyo mwabona ibijyanye na dokima zabo, ndetse n'ikindi kizamini mwansabyeho ikiganiro cyane kijyanye na English Proficiency Test, haba TOEFL, Duolingo, IELTS n'izindi Proficiency Test zikorwa nabyo vuba aha ngaha birabigezeho. Niyo mpamvu utagomba gucikwa no gukanda subscribe n'inzogera yimenyekanisha kugira ngo ayo mavideo yose, izo nyigisho zose, ayo mahirwe yose atazagucika. Nyagasani akomeze abane namwe kandi abungure muri byose amahirwe masa kuri bagenzi bacu, haba bari kwaprayinga muri UR kuko nabo turi kubafasha, bano bana barangije high school, haba n'abari kwaprayinga abroad ndetse n'abandi batandukanye. Ntibagiwe n'abarimu bafite ya scholarship nabonye iri gutangwa, nababwiye ko mbafasha kubona result slip ku bantu bazibuze icyo batazibonye, ndetse nkabafasha no kwaprayinga ku bantu bagize imbogamizi muri application. Rero mukomeze mugire amahirwe masa naho ubutaha.